wakuye urusika agati yacu nimanu twabyawe nayo ishime riranyuzuye kubwawe Yesu Umukiza wakuye urusika agati yacu Imanu twabyawe nayo ishimwe riranyuzuye kubwawe Yesu Umukiza wakuye urusika hagati yacu Shalom, shalom. Ndabasuje mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aho muherereye hose, ubuntu n'amahoro bye bibane namwe. None n'iteka ryose. Ubuntu bwe ni ikintu gikomeye ndetse n'amahoro ye. Wibuke ubuntu ni Kristo, amahoro ni Kristo. Mbikuri ni ukuvuga ngo Kristo abane nawe. Ikintu gikomeye, iryo ni isengesho Pawulo yanasengeraga. Yakunda gusenga soje ariko nuko twe tushobora no kurifata nk'isengesho nyine rya rindo uvuga nyine usoje gahunda zawe yaryanditse ku iherezo ry'igitabo yandikaga yandikiraga abakorinto arangije yandika iryo jambo avuga ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana ndetse no kufashwa n'umwuka we kubana n'umwuka wera bibane namwe ibyo bikubiyemo ibisobanuro byose by'ibyo ushaka kumenya ku butumwa bwiza urumva rero ntago ryari nko gushaka kuvuga ngo ibyo bintu nibyo gusubirwamo kugira ngo wenda ni ibintu bivuze neza cyangwa nyine byumvikana neza mu matwi ariko ni ibyari bikubiye muri iryo sengesho yashakaga ko byumvikana ubuntu bw'Imana bubane nawe icyo ni ikintu gikomeye cyane icyo ni ikintu gikomeye cyane kubera iki ko by'ukuri ntago tuwuzi nitubuzi ntire benshi nitunabyemera kuko icya mbere turanabuhimbira twarabubeshyeye iyo abantu bumva ubuntu batekereza icyaha ntago bumva ubuntu mu buzima bwabo bwose ntago bumva ubuzima bwabo bwose ko bwubatswe n'ubuntu bw'Imana si no gutekereza icyaha kuko umuntu navuze ubuntu ni ikibazo gikomeye ni uri kumva uburyo wangiritse ni ukwangirika wangijwe n'iki na n'idini rerigare rikora umurimo wo kuboha kurushaho ubundi se wakwanga ineza wakwanga imbabazi wakwanga kugirirwa neza n'imbabazi ze cyangwa mvuze kugirirwa neza n'imbabazi ze bikombeho iminsi yose kuki wumva ari icyaha ni kubw'ibyo kuki watekereza ko ari icyaha benshi ntabwo bahita batesa ko ari icyaha uhita wumva ni ibintu byiza yego kubw'ibyo rero n'ubuntu ni ikintu cyiza ko turi kuvuga Yesu Imana ishimwe cyane Imana ishimwe cyane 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 ndi gusobanura ikintu ukeneye kumenya rwose ko wowe utakiri imbata y'icyaha ndagira ngo nongere nshimangire mvuge ngo naritegereje nawe ubirebye muri rusange idini aho riva rikagera imyemerere yose igiye itandukanye usanga yubakiye kandi ishingiye inavuga inagaruka ku kintu cyitwa icyaha mu minsi ishize twasobanuye tushaka no kudefinisi iki cyaha ari cyo ariko kandi ikikomeye si no icyo ni icyaha icyo ari cyo icyaha icyo ari cyo twakivuzeho ariko kandi inkuru nziza nuko tubona ukurimbuka kwacyo ndongera nsubiremo mpamya ngo kurimbata y'icyaha cyari cyo cyose impamvu utarimbata y'icyaha gusa icyo nifuza ko wumva sino kumimbata y'icyaha gusa ndashaka wumva ubata muri rusange kubera ko icyo twita
icyabaye urugero turi kwiga mu Baromi cyo cyagatandatu murongo wa gatandatu avuga ngo kandi tumenye yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe ubundi ni mode de vie ni ubwoko bw'ubuzima so nago buri buherereye gusa ku ngingo y'icyaha buherereye no ku bucakara bundi bushoboka urugero umuvumo ibyo ni kimwe muri ibyo byitwa ububata abantu babohotsewe ibyo ingaruka zose zaturutse kuri uwo muntu wa kera ndetse n'icyitwa umubiri w'ibyaha cyangwa muri original ubusanzwe hano hakwiye kuba havugwa icyaha mu bumwe nagari umubiri w'ibyaha ubwo ni umubiri w'icyaha yes ngo kuvuga umubiri umwe kandi cyaha kimwe reka nsobanure ibi kugira ngo oh god kugira ngo ahari byumvikane turi mu gice cya gatandatu cy'Abaroma nubundi mu gice cya gatanu kibanziriza igice cya gatandatu tubona yuko hari ishusho tugaragarizwa mu gice cya gatanu yuko ikibazo cy'icyaha bamwe bita icyaha cy'inkomoko icyo kibazo cy'icyaha cyari njya ngira impungenge ko wenda abantu batumva batazumva batazatsingira ubwiza buri muri aya magambo haba mu gice cya gatanu mu gitabo cy'Abaroma muri rusange njya ndeba nkavuga ni niyo umuntu ari byo yabazi gusa ikibazo uzi buriya ikibazo si nibyo tutazi gusa ikibazo nibyo tuzi bitari byo nasobanuyeho ko iyo utazi bihwanye n'igihe bihwanye nanone no kuta no kubuzi ari kutazi byukuri utazi uzi bitari byo kuko burya iyo utazi ibyo ari byo utazi byukuri ubu bikomeyeho cyane kuburyo wumva umeze nk'umuntu wavumbuye ariko waravumbuye bitari byo ububayeho nabi ndetse cyane kimwe na wa muntu utazi so kumenya ni kimwe ariko noneho kumenya iki ukwiye kumenya gikwiriye cyangwa kizima ni muri uru rwego nabona nyine uyu murongo natubwira ngo kandi tumenye iki ni ukuvuga ngo ntagavuga ngo kandi tumenye muri rusange ngo bibe vague bibe ibintu biraho bitari ku murongo wenda ngo menye icyo akubwira kumenya atubwira icyo dukwiye kumenya kugira ngo nuza no kumenya usuzume niba icyo wamenya ari icyo yakubwiye kumenya ntabwo ari ukumenya ibintu byose ni ukumenya iki so ushobora kubuzi ariko se uzi iki ngiki urakizi urumva itandukanirizo yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twakumya kuba imbata z'ibyaha ndashaka mvuge ngo muri rusange imyemerere idini myumvire abantu almost hose ni nkaho ikibazo nyamukuru abantu bafite uyu munsi wa none ari ikibazo cy'icyaha kandi bikumvikana ko bisona neza bisoundinga neza byumvikana neza mu matwi yuko ikibazo dufite ari icy'icyaha ndetse tugeza ku rwego rwaho tuvumbura ko icyaha ari ikibazo gikomeye mu buzima bwacu ku bw'ibyo tunasaba Imana itumanike itubambe kuko ubwacu biturenze so turasaba Imana ikora iki itumanike itubambe idukize ese ibyo bibazo byose byaba bishingiye ko tutamenye iki kandi nubwo ndi kubivuga nubwo buryo uri kumva ko ubundi ni nakokore kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yahambaga nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukore icyo ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha
ntabwo umubiri w'ibyaha w'icyaha wakurwaho umuntu wa kera ngo akurweho ngo nurangize uvuge ngo uri imbata y'icyaha. Niba uri imbata y'icyaha uyu munsi uri kubona ko ikibazo, nakubwira impamvu. Impamvu ni uko utazi iki yuko umubiri w'icyaha yakuweho ndetse n'umuntu wa kera. Ndi kubivuga muri ubu buryo kugira ngo ngufashe guhumuka. Ndongera nsubiremo, icyitwa ububata bwose bw'icyaha, kandi si ububata bw'icyaha gusa, unyumve neza, ndi gukoresha ububata bw'icyaha nk'uko Pawulo ari kutwigisha hano, ariko ubundi ni ububata bwa ribwo bwose. Niba ububata bw'icyaha buriho uyu munsi wa none ari ububona, impamvu uri kububona ni uko utazi iki. So nuko hari uburyo wize ukanigishwa, nawe ubwawe wakireba ukabona nibyo. Reka nkubwire icyabaye muri Edeni, wumve ko atari inkuru imwe. Ijwi ry'Imana rifite icyo ryari ryabwiye Adamu. Icyo uracyumva, ijwi ry'Imana ryari yambwiye muri iki giti, ibiti byose urabyemerewe uretse igiti kimenyesha ubwenge bw'ikiza n'ikibi. Urumva ijwi ry'Imana rifite icyo ryamubwiye, haza irindi ijwi. Hanyuma ndagira ngo ugereranye aya majwi yombi. Uyu munsi wa none uyatekereze, si aya majwi, iri jwi ntiriri familia, iri jwi rya kabiri ryaje ritari iry'Imana. Ese ntujya uryumva uyu munsi wa none? Ese uryumvira he? Ese ntujya uryumvira mu idini cyangwa mu isi y'abavuga ko yabigisha? Ndagira ngo uryumvire ijwi rya yanzo kuko ryavuze. Yaravuze ngo no, Imana yarakubeshye. Ingingo ya mbere ni ukwerekana ko Imana ibyo yavuze atari byo n'ibyo yakoze atari byo, ahubwo bisa nk'aho Imana yabeshye. Iyo turi kwiga ngo kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe, njye naranza nkaza nkavuga nti oya, uri imbata y'icyaha kubera ko kandi ukwiye no kurwana n'umuntu wawe wa kera. Ubwo ndi gushaka kuvuga iki? Ikijwi ryavugaga mu itangiriro ry'ikinyoma ry'inzoka ni naryo jwi riba riri kuvuga no muri iki gihe, kubera ko riba rihakana icyo Imana yo yavuze, riba rihakana icyo Imana yo yakoze. Sinzi niba uri kubibona. Noneho ngo wa mugore koko araryumva ritega amatwi, icyo kijya kiba kuri bene data benshi ukabitega amatwi, ngo ari uwo mugore ariteza amatwi uzi icyabaye, ngo yitegereje rwa rubuto ngo abona koko n'urw'igikundiro. Utekereza ibintu mbere atahaga agaciro bitari byo, nabyo ubwabyo si byo, ariko iyo ugeze ku rwego rwaho ubona ko rwa rubuto koko ngo ari urw'igikundiro, ngo kandi ko mbega rwa rubuto rushobora no kuba ruryoshye. Mbega yakomeje kurwitegereza, no nabwiwe ngo narurya, nako aravuga abwirwa ubwiza bw'urwo rubuto, ubundi ni urubuto rubi, ariko abwirwa ko oya, ahubwo Imana ariyo yamubeshye. Ngo akomeje kwitegereza koko abona ngo ni urw'igikundiro, abona iyo mbuto ngo ni igikundiro. Bishatse kuvuga iki rero? Bishatse kuvuga ngo waba ushobora kuba wumva irindi jwi rigahamya ikinyoma kugeza ubwo icyo kinyoma nawe wemeranyije nacyo. Sinzi niba wumvishije. Waba utega amatwi ijwi rigahamya ikinyoma kinyuranya n'icy'Imana ivuga, kugeza ubwo mu maso yawe no muri wowe ubwawe ubonye ko icyo kinyoma ari cyo. Kuko ngo yageze abona ko urwo rubuto ari urw'igikundiro, ngo kandi ari urwo kwifuriza umuntu kumenya icyiza n'ikibi. Si yageze aho aba convinced, yageze aho abyemera mutima, atangira kubona cyacyo. Mbega urubuto rwakabaye urwo kutarebwaho no kutitaho no kutaryaho, ngo atangira kubona ngo ni urw'igikundiro. Ese waba warumvishije ijwi rihakana icyo Imana yakoze muri Kristo kugeza ubwo ubona ko ibyo bintu ari byo? Aratubwiye kandi tumenye iki? Yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe, ntubibone ko yabambanywe nawe. Kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurwe, ntubone yuko umubiri w'ibyaha wakuweho, twe kugumya kw'imbata z'ibyaha, ahubwo ukajya ubona uti nta kindi kiriho uretse ko ndi imbata y'icyaha. Ese wasanga iryo jwi ari ryo wateze amatwi rihakana ryivuye inyuma icyo Imana yakoze cyose muri Kristo Yesu, rihakana ryivuye inyuma ubwiza bw'umusaraba, ahubwo rikwereka ubuhangange no gukomera
kw'icyaha ndetse n'ibigikomokaho byose. Iryabi ryo jwi ry'iyo nzoka, ese wowe urumva utajya uryumva? Ese nturaryumva? Nagusengiye ngo amaso yawe ahumuke. Shalom, shalom. Ndagira ngo nkwibutse gukora subscribe kuri Church of Life Rwanda. Ushobora ndetse aho ni kuri YouTube, ushobora no kutureba ku rubuga rwa Facebook ndetse na Instagram. Ushobora gukora share, ushobora gusangiza abandi. Rwose reka uyu murimo tuwukorane umwete, kubera iki? Isi yacu ikeneye kuzura ubutumwa bwiza, kandi ni wowe nanjye twabigiramo uruhare kugira ngo ubutumwa bwiza buganze hose kandi bwamamare. Shalom, shalom.